Nimwisubireho maze mwemere inkuru nziza. Ivanjili yanditswe na Mariko, umutwe wa mbere, umurongo wa 12 kugera ku wa 15. Mu rwego rwo kurushaho kwitagatifuza no kurushaho kunga ubumwe na Yezu Kristu tumutura imibabaro n'ibyifuzo byacu, Padiri mukuru wa Paruwasi Regina Pacis Remera afatanyije n'ivugururwa muri Roho Mutagatifu aramenyesha abakristu babyifuza ko hateguye isengesho ryo gusabira ibyifuzo binyuranye rizaba ku cyumweru tariki 18 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka mu misa itangira saa 5. Ni umwanya mwiza wo kwinjira mu gisibo cya 2024 twunze ubumwe na Kristu, umwanya wo gutura Nyagasani bituremereye no kumusaba imbaraga zo kwiyakira no gukomera, gufatanya na Yezu Kristu muri uru rugendo rw'iminsi 40 twiyemeza kwisubiraho, guhinduka no kwigomwa, ni n'uburyo bwo gukomeza no kuvugurura isezerano twagiranye na Nyagasani nk'uko nawe avugurura ibyo yagiranye n'umuryango we. Aho turi hose, dukomeze twibukiranye ko iri sengesho rizaba ku cyumweru tariki ya 18 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka mu misa itangira saa 5 kuri Paruwasi Regina Pacis Remera. Nimuze dusangire ibyiza bya Roho Mutagatifu. Ubu butumwa mugejweho na Padiri mukuru wa Paruwasi Regina Pacis Remera, Ntagungira Jean Bosco.